cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makondaje kandi ngo tuganire muri aka kanya ntabwo ndi buze gutinda ariko hari ibyo tugomba kuganiraho kubera ko ndabona ko ibintu ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye mpagarikiye kuri iri jambo rivuga ngo ibyajugunyirwaga imbwa byirira shebuja nta kintu ntaririmbye ntacyo ntabakoreye nta nubwo mwanyitayeho nimwanyumvise ahubwo mwararebaga mukibonera amazuru ibyo mvuga ntimubyumve mukibonera amazuru ntacyo ntababwiye Nacho ntababwiye nakoresheje uburyo bwose bushobotse kuva 2014 ngenda ndirimba bekada ibuli ya sataririmba iby'urukundo uri ataririmba ibyo kubyina uri ataririmba igitaramo uri adakoresha igitaramo uri adafite indirimbo z'urukundo uririmba nk'abasaza uririmba igisope hehe nacho ntababwiye nako kubyari binaniye makimana yarambezagi nta kazi kabi kabaho ku isi ntakora ntako mba mfite icyo nshaka kandi nta kazi na kamwe kabaho ku isi gashobora kunzika ngo kambuze kuba jyewe hari icyo ntakoze ibi narabivuze narabiririmbye mbibona basenyera abantu si uyu munsi natangiye kubitekereza ubwo bavuga ngo dusambuye nyakatsi bakabyina twateye imbere dusambuye nyakatsi niho tubitari bizi ko ari injama bari kubikorera byo kugira ngo babyambure iki babyambure ubutaka nkabona muri rukanka benshi cyane muri diaspora mwirutse magi abana batutsi abatesi batanzi ko abavantara baje gufata byose twacitse ku icumu twe twacitse ku icumu nuko amazuru yagira ku murongo aya makumi yajuguye inyuma ubu ntabwo mubona ikibazo dufite ntabwo muri kubona ikibazo dufite abanyepolitike ntarababwira buri munsi ibyo bintu murimo by'amafuti politike muzayikora mufite igihugu hari imishinga ikorwa navuga ati mako ati
ati kiriya kiratuvangira ntabwo mbavangira mba nabibonye hari ibintu mba namushyiramo imbaraga birutwa n'umusinzi w'inwarenzo w'amafaranga yose akagira gusa akashyira mu kabari akayanywera basa gatatembaga rimwe ramaze ati amafaranga wajyanye ariye ati je mwambaye amafaranga birutwa n'umusinzi Isha karime kabiri gatatu kane gatanu amaradio i amaradio azani i maradio imuniho narage je ntabwo nshobora kufungura ikirango nyite ngo televiziyo ngo radio kimari cy'abanyarwanda nibi bitekerezo byanjye nkuko nababwiye bitekerezo byanjye bebo bafasha abantu bakaricaza ntusohoke mujye gusoba mujye gusuma mwungire gute kubera iki Bazi neza ko igisirikare kinyariya ni ikindi banure. Abapolisi bari hari. Hafi ya bose nabahe. N'abanyekongo bamuka muri Norugive. Abasirikare. Ni babandi batagira umutima. Abahutu nabo ibitugu byaracitse biri kubarehetsa amasasi ngo ari kwesikotinga babashe buje. Igorje mu mutwe. Mu mutwe zero isarafunze nyako bamutsinze muri Kongo bera nyako bafutse muri nawe hetse imbuga ngiye kurinda umuntu murumva mitwe yayo harimo ikintu iyo mbivuga ntabwo mubyumva buri munsi ari ofisiye basohoka baba polisi n'abasirikare hari umuntu wasanzemo amaze kubafa niyo mpamvu bari kugera kuri Nimufitemo nyoko naso. Akabari hariya na rene nyoko. Bicaye hariya babicaje ati nimusoka mutagiye mu gacho twabateguri. Kandi amategeko murasoma amategeko adafite 12 atagaburira n'imbwa yabwiriwe. Abandi bibiliya mwazi vuye imutsi. Bekanze mbasomere yo muri bibiliya mwumve ibyabaye iwacu. Du fira muri ibigusa politiki amategeko ibiki mwarize mufite za doctorate mufite ama diplome mureke kurangaza abagowe iyo mvuze ngo muhaguke twirwaneho numva muri kubivuga mu mukandagira tuguri bishura tuguri inkota zahe muzigire gute Iyo mvuze ngo niwuba ku gisirikare nyabo naho muri mwabana b'impunzi mwe mwebwe muri Uganda nimumenyane bari Tanzania mumenyane bari mu Burundi mumenyane aho ku gacumbi wanyu mu Rwanda mumenyane muve mu mikino kandi umutara tumara aho muherereye hose mwivangure n'inkotanyiye Jewe maze kubona ibyabaye hari ya umuvandimwe yambwiye ati noneho sinsubiramo ariko nzi kwa banje bashize nta kurya nta kunywa nta guhaha nta kugira gute ubugome bwigeze bubaho hambere musoma bibiliya nta kanisa njya usige nasomye biramfasha Umugabo bita captain bitaga Titus yari umugabo w'umuromani aguta Yerusalemu kuri abagize kangondo yari igosa amarembo yose ya Yerusalemu barayagota bamaze kuyagota bose bahungiramo abagore batwite inzara irabica bakabyara ukabyara uyu munsi Iya nyuma ukayinguriza ngira ngo nabana barabaryaga inda ya indi miti ya nyuma nayeze mugenzi wanjye zabyareje akanyishyura iyo nawe nkayirya ngahamwe wanyu bageze mwirirwa mukira mu matoritike ntazi ukuntu bimeze hari ibintu ndeba nkabona ambiance mukunda ntishobora gutuma hari ikintu kigerwaho ambiance mukunda ntishobora kubageza ku kintu na kimwe
kwifotoza ndaza niyambaye ibipira ngo kiranga kibipira kajya ngo mundushe imyenda reka cya kindi cyambara kwa kundi nta mutima mfite yo kubyambara ndiyambara ikabutura nakwigira ahantu ngo nguriya ngo aho ndiho makabutura najya mu biro nkabona batangiye kureba nako ambiance mukunda ibintu byo kwishyira hejuru ngo mushaka kubaho nk'abazungu mwarangiza mukabivanga no gushaka igihugu ntibishoboka ibishoboka nta nubwo bizashoboka nkuko nabibwiye abato hirya hejuru muzi ko mugoye muri impunzi igisirikare ntabwo ari nabo ngo tukigire ngo tukigire ngo ahangwe igakongwe inashorwa n'ahandi tugomba kwitoza kwirwanaho nitwe bwarimo abasirikare ntabwo dukene bya bindi bikomeye nawe nimutegure imyambi n'imiheto mutangire mwirwaneho bitari ibyo muzapurika amategeko mugire gute abandi bakomeze babice bazajya kurekura igihugu nt'abantu dusigaranye ndabizi neza ko nta minsi basigaje ibi ni ibyaha byabo byanyuma bishimangira ibyaha bakoze ndabizi neza ariko si icyo gihugu cyo muzakijyamo mugituranemo gute ko indyane zirahari muri FDR ngo byagenze ku muri FDR ngo byagenze ntimushaka kubaka ikintu kimwe ngo muri kurwanira ikintu mutanafite ge ikibazo mwifitiye mujya mutekereza ko muri impunzi z'abanyarwanda cyangwa mwibwira ngo muri impunzi z'abakongomani z'abanyasudani z'abasomaliya ntabwo muzi ko mwagurishijwe abari mu gihugu nabo ni abatesi umubyeyi wacu rwose baramuri iyo numvise biriya mpita nibaza aba bantu babaga kandi ajya kure nkasanga umuhimbira arandusha imyaka nk'iy'agakono gashaje avuga ibintu nk'ibyo yarahoze mu gihugu arabonye ukuntu abantu bari magufi dore rero ngizo za nama karasira yakundaga kubabwira bitabye inama bitaba imana ni ko iyo byagendaga bahamagaraga abantu bakabakusanya uko nguko ba basirikare mwabonye bazengurutse nta na kamwe kavuyemo bose bakabica nguko uko byagenze ikibeho mwabibonye hari ibintu imana ikora nabyo nkavuga nti kwera imana urakoze utari uzi ipica y'ikibeho ngiriya uko byagenze utari uzi ukuntu abantu babashyize mu buvumo nguko uriya ibi byose ni ukubera hubatswe igisirikare cy'ubwoko bumwe ibindi bihutu bigakomeza bikanuye amazuru bigakomeza biturumbuye amaso ngo hari politiki barimo yo kurangaza ntabwo dukeneye amategeko kanya wagenda no kuri interineti ukayiga sibyo dukeneye ibyo sibyo dukeneye dukeneye kubanza kwirwanaho narabivuze ati nyabuna mureke mwubake igisirikare cyo kubarinda ko murashize ubwoko butagira igisirikare burashira mwatangiye kunyuriya muntuka reka mbabwire ntabwo nibaza ukuntu abantu mbona mwirigwa mwirega mupostinga amafoto y'ibirori mupostinga ubukungu bwanyu nkibaza ukuntu ibyo ntimwabigeze ariko mudafite ubwenge bwo kumenya ko FPR iguca mu rihumye kuri bya bindi ukunda ntabwo mbyumva mubinsobanurire uyu munsi mubinsobanurire FPR iguha uburozi gute nkange mbabuze ngiye kwambuka kwa ngo nariye uburozi nabanza aho nabukuye kandi waba ubumpaye nawe ngira ngo basha najya gutaka ariko simbizi uko byaba byagenze ariko ndibaza hari urupfu rwambabari rw'umwana wa Twagiramungu sinibaza ukuntu abantu babacurika
sinibaza ukuntu abantu babacurika n'umunsi ndabyumva mwarize mufite amajwi ariko ntimushaka kureba ibiri kuba mwibere muri ambiyanse suba ko ambiyanse nyanze nawe uhindusha ariko mfite uko nyikora sinzi ibirori muri kubyina aka kanya ibyo ari byo ntabwo u Rwanda ruzagira amahoro abahutu bataraca ubwenge ibibazo byose dufite ni abahutu ashobora kwemera kurangwa ntambi ashobora kwemera kurangwa ntambi yitegura kurwanya uburenganzira bwe naho garangwa ntambi bamwirutse masasu yakubita mu kibuno no mu mutwe niharara rwantambi ibi ni kuvuga aka kanya rye muzaba ati mako yigeze kubivuga murazi gukora amantuza murazi gusesengura mugasesengura iby'i Rwanda iby'i Burundi ibyo muri Tanzania ibyo muri Congo Centrafrique isi yose mukayizenguruka ko muzi gusesengura ikibirukaho gusa ibyabaye byose Imana ishimwe ko ibimenyetso byo gufatiraho abaturage intambi ku ijosi kubafatiraho imbunda ku gahanga byagaragaye ariko murabivanamo isomo ya kintu kimwe nababwira bamwe ufite intambara zo kuvanga abahutu batwa n'abatutsi izo ntambara muzeke ntacyo zimaze abantu mufite intambara zo kuvanga ngo abakiga n'abanyendo ibyo mubireke ntacyo bimara iyi generation ntacyo umugabo nuza gushyira urubyiruko ku murongo rubyiruko politiki y'abatama muyireke nange nimva ndi kubajyana ahantu habimubwira ati mako iyi politiki yawe ntayo twemeye icyo nshaka ni uko mubaho ejo muhagaze mu ati twe duhagaze mu bihindiro byacu duhagarariye abenegihugu tutavangura ntacyo ntakoze ntacyo navuze ariko nabaye nka kana rukosi ka kandi ka gakene gasabe ka kagabo kimbwa kari aho ngaho ntabwo ngiye kure rero kubera ko ndashavuye simbizi niba inkotanyi zibinjira mu birori mu nzoga mu bagore ntabwo ndi kubireba ibyo bintu ikindi nsozera ndagira ngo umuntu azajya anyandikira mesaje abantu banyandikira mesaje z'ubufasha n'ibiki n'ibiki mube murekeye aho ngaho sinshaka ibindangaza abantu banyandikira mesaje z'ibikini bye ibi byose bitari gufasha kwigobotora iriya ngoma simbishaka amakuru sava ariko utuntu tw'amajingujingu ntabyo nshaka yema ko nabwiye ko nshobora kumara amezi atandatu nta muntu mvuganye nawe ibyo mubimenye rero ntabwo ntunzwe no kuvuga ngo nabonye abantu tuvugana icyo gukora kirahari sinabuze icyo nkora sinabuze ibyangombwa byo gukora ndabifite byinshi cyane mbere ndasumbirijwe ariko banyepolitike muzahora muri ibyo ntabwo muzajya kurira umuzungu muteretse ikintu mufite mwakoze amashyaka rubyiruko namwe ngo amashyaka muyavemo rubyiruko rw'impunzi z'imiteto imiteto muyivemo uwo natutse ambabarire uwo nahanuye abibike ufite ubwo bushake mwiyoganizaho muri njye birambaza iyo mvuze ngo muzambike ngo bakire umuntu baraca umuntu ngo mare ibyagenze uko muze iyo ngiyo za zambiya n'ahandi ntabwo mbyumva ko winjiza umuntu iwawe gute umuntu utari ku murongo umwe yambwira ngo araje kunsura ngo ntabwo ari ukunkora niba aho duhura turahahurira ba duvugane ibyo tuvugana niba ari icupa dufata turifate ry'iwawe nanjye ry'iwanjye reka ndakiraho rero mbasezeze ka karimbo n'ubundi nari natanguje ubundi na hejo cyangwa hirya y'ejo kubera ko
muri iminsi ntabwo mfite schedule ihamye bivana n'amasaha n'akazi ubwo rero reka mbaseze ka karimbo ubundi munza kubona urutonde rw'ibikurikiraho ku munsi w'ejo ubwo nshobora kugiraho ikiganiro murakoze mugira muri imana kandi muca ubwenge yamukunze wanyu mako bayi sigarane n'aka karirimbo ndebera nawe abazungu buzagi bari tobora kuri tobora totezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi ndebera nawe rubanda rugufi rusenye baro kuri tobora totezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi Ibyo bintu cumi bimpure mu bitwari